hari ijambo rya nyuma Esther yasize atubwiye cyangwa se yasize avuze dukwiriye gutekerezaho kurushaho. Ngira ngo reka ndibashyiriremo mu ryumve. Murakoze. Nange ubutumwa natanga muri no minsi hari ikintu kiri kumfasha cyane. Nubundi ntago nabyigiye kure yaha ngaha kugira Yesu intego. Yego. Kugira Yesu intego kuko natwe turi intego ye. Kandi twebwe intego ye yayigezeho. Yego, yo kutubona. Yo kutubona. Rero nitwe dusigaye kugira ngo tugere kuri Yesu, natwe tumugira intego, nitumugira intego nta stress. Nta bibazo tuzongera kugira kuko nkuko babivuze tuzakomeza tunyure muri ubwo butayi turirimba amahoro kuko Yesu ari intego yacu. Amen. Mugihe rero atari intego tuzagira amaganya, tugire kwigunga n'ibindi byose bitandukanye bitume tubura n'ubugingo. Ariko mugihe Yesu ari intego byose ni amahoro. Murakoze cyane. Amen. Imana ibaha umugisha kugira Yesu intego n'ubundi butumwa bwatambutse mbere mwabwumvise. Tuzirirwa mwisi ariko ntabwo tuzayirara. Nitunayirara ntabwo tuzayirwa. Nibishoboka. Haleluya! Uwo munsi niko tuzabona ibihembo byacu. Haleluya! Ubu nyine n'utuzi two ku rugero. David se mubona mukumva muranezerewe. N'utuzi ni mureke kwishima ngo biranaho. Hari igihe tuzishima. Jyewe ndi kubabwira fitubukwe ariko ntago aricyo gihembo, ntago aricyo gihembo Imana yakeneye. Ntabwo yakeneye umugabo, n'utuzi. Haleluya! Kunezerwa biremewe. Haleluya! Ndagusuhuje nshuti muvandimwe aho uherereye ku isi hose. Ibisanzwe ndagushimiye cyane wowe wakoze subscribe. Imana iguhe umugisha. Nawe utarayikora ntiwibagirwe kuyikora kugira ngo tujye tubana urabugize neza. Nkuko mpora mbivuga, mu buzima bibaho ko uyu munsi biba bimeze neza, ejo bigahinduka bikaba ukundi. Niba bitameze neza wihangane ukomere. Ku Banyarwanda bumva Ikinyarwanda baravuga ngo bucyana yandi. Kubizera Bibiliya nayo iravuga ngo kurira gushobora kurarira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Ibyo bikorwa n'Imana ishobora byose. Rero niba bitameze neza wihangane ukomere, Imana izabikora uko yabigambiriye. Kandi umugambi wayo ni umwiza kuri twebwe. Twagombye twese kubyizera gutyo kuko niyo igena ko umuntu aramuka, niyo igena umunsi umuntu avukiraho, niyo igena umunsi umuntu avira ku isi. Ibyo byose biri mu biganza byayo. Rero niba bitameze neza n'ukuri ukomere, byose biri mu rukundo rwayo. Hari igihe ibikora kugira ngo ituremere amashimwe, hari igihe ibikora kugira ngo bidukomeze. Nugera no mu bindi bihe bikomeye byo wibuka ko hari ibihe waciyemo, Imana ikakubera Imana, ukabona ukuboko kw'Imana, ukabona ubivuyemo amahoro. Ibyo byose nta biba biri mu mugambi mwiza w'Imana kuri twebwe. Ukomere. Uyu munsi nifuje ko narimvuye gusenga ntekereza ibintu byinshi bitandukanye, subiza amaso inyuma. Yewe nanagiye ndeba ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ngenda ndeba ibintu bitandukanye nyine bigenda bitrendinga, wenda namwe murabibona. Ariko hari igihe ubona ibintu nyine bitoroshye, bikomeye, nkatwe abantu bikaba bidukomereye. Nabaye nk'usubiza amaso inyuma, subiza amaso inyuma mu bihe bitambutse. COVID yaraje, COVID ije
mwihangane imperaho wenda mundashobora no guhera mbere yaho wenda nawe usubiza amaso inyuma uhere mbere yaho wibuke ibintu bigiye bitandukanye wagiye ubona ukibuka cyane cyane ko twebwe abantu uburyo tumeze akenshi turibagirwa ariko se n'usubiza amaso inyuma wicare cyangwa se ahuri utuje wibuke ibintu wagiye ubona hari ibyakubereye byiza hari nibyo wagiye ubona cyangwa se wumva ukumva uratunguwe ukikanga ibyo bintu twese tubinyuramo hano ku isi nahereye muri COVID subiza amaso inyuma ndeba COVID uburyo yaje sinibaza ko ari umuntu watekerezaga ko ashobora kubaho ikintu nka kiriya COVID ikaza ikadushyira twese mu nzu umuntu akaba adashobora kugenda avuga ati ndandurira mu mwuka murabiza uburyo byavugwaga gukora naho bitemewe mbese ibintu bihindura isura igitangaje byakwiriye mu isi hose noneho ntago byarebaga umukire cyangwa umukene kandi mwibuke ko harabo COVID yahitanye ibambura ubuzima batabikekaga batabitekerezaga bari bafite n'imishinga myinshi hari abantu bajya batekereza ariko navuga ngo bitari byo bagatekereza ko abantu wenda bapfa cyangwa se bava mu mubiri ari abantu wenda badafite imigambi myiza cyangwa se badafite gahunda zo gukorera wenda tuvuga Imana cyangwa se gufasha imfubyi n'abapfakazi ntabwo ari byo rwose harimo n'abantu yagiye hitana bari bafite gahunda zo gukora ibintu byiza mu isi bari bafite gahunda zo gukorera Imana abo bose hari nabo yahitanye bari bafite imigambi mibi birumvikana bari abantu baraho nyine bakora wenda n'ibintu bitari byiza ariko baragenda Imana niko iba yabishimye ndabyibuka COVID iza njyewe by'umwihariko na barampimye bavuga ko bamwira bampi bizamini bambwira ko ngwahe COVID hanyuma ariko nyine ari giye wenda umuntu bayiyumvamo akabaraga yewe birana komera niko nabivuga nza kujya barabita barantwara baravuga bati ntabwo usubira mu rugo tujya banjyana mu bitaro marama iminsi ine ndumva iminsi ine narayimaze hanyuma nagiye mbonera ibintu bitandukanye ariko ntekereza ko wenda imwe mu mpamvu izatumye wenda njayo kwari kugira ngo wenda hagire ibyo Imana inyigisha niko nabivuga icyo nabashije kubona nuko ku isi hari ahantu twese tugera tukabatungana ukajya kubona ukabona umuntu w'umukire umuntu rwose hari ukuntu urebera inyuma ukabona ko umuntu kwasa bishobora kuba ubuzima bwe ari bwiza rwose hari n'urebera inyuma ukavuga uti uyu muntu nuwo gutabarwa n'Imana ariko ndi hariya naratangaye abantu twese nawahuri abantu twese twari dufite ubwoba noneho ukajya kubona ukabona bazanye umuntu mu modoka mu izi za ambulance zari zibishinzwe cyangwa se zari bari bateguye ukajya kubona ukabona umuntu baramuzanye wamureba ukabona ubuzima rwose bwahagaze ukabona warebera inyuma ukabona n'umuntu wenda rwose usa neza kandi igitangaje COVID ntiyigeze ireba ku cyubahiro cy'umuntu ntiyigeze ireba ku gisuzuguriro wundi muntu ashobora kuba afite oya twese twagombaga kwirinda ibyo bibaho hanyuma ndeba nagiye mbonayo abantu nyine batandukanye muri ubu buzima reka ndeke kugira abo wenda mentioninga wenda mvuge ngo abanaba ariko nagiye mbona abantu batandukanye abana bato
abakiri bato, urubyiruko, abakuze, abadakuze cyane, abasaza, nyine n'abakecuru, abo bose ukabona baraje. Kandi mu bigaragara twese abantu twaribazaga ngo ese ibi bintu bizarangira gute. Mureke musubize amaso inyuma mumbwire. Iyo hagira umuntu uhanura akavuga ngo hagiye kubaho wenda akabivuga nko ku ma social media cyane cyane kuri YouTube cyangwa se ku ma radio akavuga ngo hagiye kubaho ikintu kizajyana abantu mu rugo n'ukuri hari abantu bari kumutera amabuye akabivuga kuri ya byabaye kuko njya nkora wenda rimwe na rimwe ibiganiro kuri hano kuri chaîne yacu ukabona wenda nk'umuntu turamwakiriye si bose suko abantu bose batubwira ko bafite message bashaka gutambutsa tubemerera hari nibyo twumva natwe twumva si ngombwa tukabireka ariko hari ibyo twumva tukavuga tuti reka tubitambutse hanyuma kubabizi ubuhanuzi bwemerwa bwasohoye tukabitambutsa rero hari genge nsubiza amaso inyuma nyine ngasubiza amaso muri message muri comment muri commentaire zagiye zitambuka hari zintangaza bita binyereka ko abantu twese dutekereza mu buryo butandukanye ugasanga wenda umuntu uvuze uti wenda mwitegure mube maso nta wamenya wenda akahanura nyine ukajya kubona akabona rwose umuntu araje yanditse message ati genda hari nabamutuka hari nabatukana cyakora hari izo nsiba izo nkuraho yo mbise nyibona hari izo nkuraho ariko ukabona abantu babifasha ukundi ibyo nyine ni imitekerereze y'abantu hano ku isi ntabwo bishoboka ko twahuza ibitekerezo ntabwo bishoboka ariko duhereye nko kuri COVID buriya ntibyagombye kuduhumura amaso tukabona ko mu isi bishobora guhinduka igihe cyaricyo cyose kandi bigahinduka mu buryo bunarenze imitekerereze yacu koko ubu ntabwo dukurikije uko byari bimeze nagiye mbona wenda hari abantu bagiye bateranira kuri Zoom wenda bakantumira tukaririmba bakigisha ijambo ry'Imana naratangaye hari umuntu umwe ukomeye umuntu ukomeye nimvuga umuntu ukomeye umva umuntu ukomeye nyine w'umunyacyubahiro nagize amahirwe mbona turi mu materaniro gutyo avuga ibintu numva afite ubwoba bwinshi akajya numva ahubwo twebwe abantu bato bato yaturushije ubwoba mpita nsanga burya ibitwita ibikomeye twe turebera inyuma ni iby'akanya gato nta nubwo byaduhumuriza igihe cyose bishobora guhinduka rwose numvise uburyo ari kubivuga avuga uburyo abana be biga mu mashuri akomeye ndetse ngo yagerageje gushaka nibigo yo muri Amerika asaba ko abana be bajya kwiga yo ariko yabuze amashuri nyine abantu twese twari tukiri kwibaza ese bizarangira gute reka nihute kubwa amahirwe y'Imana tubona bigabanyije umuvuduko mwibuka ariko tutararengaho hari byageze birakomera ukajya wumva ngo mu bihugu bimwe hapfuye abantu ngo igihumbi ku munsi ibihumbi bibiri ngo habonetse ijana banduye bikavugwa makuru nyine abari amakuru ariko kumva birushijeho kuduhahamura birushijeho kudukanga birushijeho kudutera ubwo buriya nibaza ko ku bantu bazi ubugingo icyari cyo barushijeho kwegera Imana hari umuntu wigeze kutwigisha aratubwira ngo buriya mu bintu bikomeye Imana igira nkuko tubivuga twese Imana ni umubyeyi Imana iba yifuza kuduha makuru igihe cyose buriya mu bintu biryohera Imana ni ukubona abantu bayegereye nayo ikabaganiriza ikababwira iti ni gutya bimeze ibyo bintu ngo Imana irabikunda nibaza ko wenda hari abantu byakanguye babona ko nyine mu isi ntibyoroshye n'ubwenge bw'abantu araho wabonaga rwose byabarenze
ariko twihuse tubona bigenjeje amaguru make. Nyuma yaho ubuzima ntibwagiye bworoha. Memu na hano muri Afrika na hano hanze ya Afrika ukumva ama essence zazamutse sanse yazamutse ukumva ubuzima byahenze ibi nibi tukajya twibaza ngo mbese ibi bizarangira gute bizarangirira he. Hari nabantu bagiye bapfa bishwe n'ubwoba byirashoboka rwose ukumva ndetse hagezweho iby'inkingo nabyo abantu babivuga mu buryo butandukanye ukumva rwose hagize umuntu wenda bafashe bakavuga ati tugomba kugukingira agahita avuga ati ubu imperuka ingereyeho birarangiye sinzaba nkigiye mu ijuru ubugingo bwanjye bugiye kuzimu. Ibintu byinshi byagiye bivugwa mwarabyumvise namwe wenda muri comment muze kumbwira namwe ibyo mwabashije kubona nubwo nange ibyo nabonye ntabivuga ngo mbirangize. Ariko nyuma yaho naje gutaha nkize nyine numva meze neza ndataha. Ariko ibyo nabonye nuko twese hari ahantu Imana ishobora kudushyira cyangwa se hari igihe gishobora kuturinganiza kikaturinganiza tukaba bamwe neza mbese kigahindura ibintu kigashyira ibintu ku rwego rumwe neza bigakunda. Kandi murebye neza ese koko buriya ntibyaba impamvu yuko tugomba gutekereza kurushaho tukabona ko hari igihe wenda ejo cyangwa ejo bundi ko nta wamenya nyine nkuko twabivuze ngo bucyana yandi ushobora gusanga hari ikindi kivutse kikanadutungura ariko kiruta ibyabatambutse. Reka twihute hakurikiyeho kugenda rimwe na rimwe tubona abantu bagiye bava muri ubu buzima wenda kubera uburyo bari babayeho bikavugwa cyane muri social media ariko hari n'abatavugwa ngira ngo mwagiye mubibona hagakunda gupfa cyangwa se kwitaba Imana abantu bakiri bato. Sindi buze kurondora amazina yabo ariko musubize amaso inyuma murasanga bagiye batambuka. Ubundi twari tumenyereye ko wenda hitaba Imana abantu basa n'abakuze nyine bakuze ariko ubona iki gihe bigenda binyurana. Mu minsi yashize twumvise hari umuririmbyi undirimbo zihimbaza Imana ntabwo ndibuze kugenda wenda mvuga amazina ariko hari n'abatambutse Bablavani hari n'abandi bagiye batambuka hari umubyeyi mu minsi yatambutse mwumvise yaratuye ku Ruyenzi yarakiri mutoya. Hari uyu munsi wenda nihuse hari undi mubyeyi witabye Imana numvise iriya nkuru ndavuga nibyo nabyutse mu gitondo ejo hashize nkibyuka kuko iyo mbyutse ndabanza ngasenga namara gusenga ngafata telefone nkareba wenda wambuze nkareba nyine ku mbuga nkoranyambaga wenda ni ibiki biri kuvugwa nkabanza nkareba noneho sinzi ukuntu nagiye kuri stati za nyine muri telefone yanjye ndeba stati y'umuntu ni umushuti wanjye birumvikana kuko mfite nimero ye ndebyeho nsanga mbona nyine yavuze ngo tuzakwibuka ruhukira mu mahoro ndavuga se nibyo numva bibaye nk'ibinyobeye. Hanyuma maze kureba stati ye ndamubaza ntese koko nukuri arambwira ati yego nibyo numva simbyumvise neza gerageza guhamagara dirija wa korari Esther yaririmbagamo nawe arambwira ngo nibyo numva sinyuzwe mpamagara undi muntu ntiyanyitaba. Hanyuma nyuma yaho nza kuvugana n'undi muntu umwe arambwira ngo yego nibyo niko byagenze yitwaga Esther Kayijamahe. Nabyumvise yaramaze umwaka umwe
ashatse ku makuru numva mfite ariko wenda ngira ngo tuzarushaho kugenda tumenya byimbitse kurushaho uko byagenze nuko Esther yabyaye umwana hanyuma amufira munda baramubaga hanyuma nyuma yo kumubaga nawe agira ikibazo ajya muri koma numva ko bivugwa ko ashobora kuba yamaziye igihe kirekire muri koma hanyuma biza kurangira Esther yitabye Imana sinibaza ko Esther afite imyaka iri hejuru ya 25 simbyibaza nibaza ko ishobora kuba iri munsi yayo cyangwa si kabariyo hanyuma umve n'ukuntu bikomeye umugabo we François no muririmbyi muri korali hano kuri ADPR ku Kinamba akaba n'umucuranzi Esther nawe yari umuririmbyi muri korali Besarel imurambi hanyuma njyewe nagiye ngerageza kujyayo bantumiye nkajyayo ngiye mu bitaramo kuririmba wenda hari abantu batanze ariko ndirimba indirimbo z'ubutumwa bwiza hanyuma nkajyayo mu bike nabonye kuri Esther yari umuntu ugira courage mu bintu byose ukabona ibintu byiza byose Esther arashaka gushyiramo ukuboko kwe donc cyangwa se uruhare rwe rugaragare rwose ukabona kandi n'umuntu utekereza ubugingo kuruta ibindi byose ukabona asa n'umuntu wamaze gusobanukirwa cyangwa se ukabona n'umuntu wamaze gusobanukirwa ko umunezero isi tanga ari uw'igihe gito cyangwa se utarama cyangwa se atari uwo kwizerwa ukabona amaso ye ayahanze mu ijuru ntibyari byoroshye urumva umugabo we kumva iyo nkuru kuyakira biragoye reka tubanze twihanganishe umuryango wa Pasteur Kayijamahe na n'umuryango wa François birumvikana ndetse twihanganishe n'umuryango wa Korali Besarel mwihangane mwisi niko biba ngira ngo ndabagezaho aka video ka Korali Besarel aririmbamo bari mu gitaramo Esther ijambo yavuze yafashijwe birumvikana kandi iyo umuntu afashijwe kuriya umwuka wera aramuganiriza aravuga ngo icyo gihe yaragiye gukora ubukwe aravuga ngo ndi hafi gukora ubukwe atariko igihembo gikomeye Imana izampa sumugabo suko nshobora kubyara aravuga ngo hari ibindi bihembo mu ijuru tuzabona aravuga ngo ibi turi kubona nutuzi two mu rugendo zirirwa mwisi ariko ntabwo tuzayirara ni tunayirara ntabwo tuzayirwa nibishoboka haleluya uwo munsi niko tuzabona ibihembo byacu nuko ubuyobozi bwose ari kuza ubu nyine nutuzi two ku rugendo David se mubona mukumva muranezerewe nutuzi ni mureke kwishima ngo birana hari igihe tuzishima jyewe ndi kubabwira Fitubukwe ariko ntago ari cyo gihembo ntago ari cyo gihembo Imana yakeneye ntago yakeneye umugabo nutuzi haleluya kunezerwa biremewe haleluya arangije aravuga ngo hari umunsi tuzirirwa mu isi ariko ntituyiraremo ntibyoroshye ariko navuga ngo hari ijambo rya nyuma
Esther yasize atubwiye cyangwa se yasize avuze dukwiriye gutekerezaho kurushaho. Ngira ngo reka ndibashyiriremo mu ryumve. Murakoze. Nange ubutumwa natanga muri no minsi hari ikintu kiri kumfasha cyane. Nubundi ntago nabyigiye kure yaha ngaha kugira Yesu intego. Yego. Kugira Yesu intego kuko natwe turi intego ye. Kandi twebwe intego ye yayigezeho. Yego, yo kutubona. Yo kutubona. Rero nitwe dusigaye kugira ngo tugere kuri Yesu, natwe tumugira intego, nitumugira intego nta stress. Nta bibazo tuzongera kugira kuko nkuko babivuze tuzakomeza tunyure muri ubwo butayi turirimba amahoro kuko Yesu ari intego yacu. Amen. Mugihe rero atari intego tuzagira amaganya, tugire kwigunga n'ibindi byose bitandukanye bitume tubura n'ubugingo. Ariko mu gihe Yesu ari intego byose ni amahoro. Murakoze cyane. Amen. Imana ibaha umugisha kugera Yesu intego n'ubundi butumwa bwatambutse mbere mwabwumvise. Hanyuma namaze kuryumva mbitekerezaho ndavuga nti Imana udushoboze kukugira intego, kugira Kristo intego, kubera ko ibya hano mu isi ntibikizewe ijana ku ijana, igihe cyose bishobora guhinduka uko umuntu atabitekereza. Nyaboneka wowe udukurikiye ugeze kuri uyu munota, ubitekerezeho urebe ibintu biri kugenda bibaho mu isi bitunguranye, ndetse nta nuwamenya ibizakurikiraho, nta nubwuzi uko biraramuka bimeze. Hari umugabo mperuka kwakira no mupasteri avuga ibintu bizabaho ndetse muri ubu buzima, kandi Bibiliya irabivuga, ibyo biri mu byahishuwe. Avuga kimwe mu bintu bikomeye mu kaga kazaba ku isi, aravuga ngo hari igihe Imana izateza isi umwijima ukomeye, hanyuma uwo mwijima ngo hazabamo n'ibikoko birya abantu. Ariko ngo urumva azaba ari umwijima wibaza umwijima Imana ijya kuvuga, sinibaza ko ari umwijima uyu usanzwe, ushobora kuzaba ari umwijima ukomeye, noneho akagira ibyo bintu biruma abantu cyangwa birya abantu ariko ntuna utanabireba. Noneho ngo hazabaho no kugwa kurubura. Ikintu gitangaje numvise kigoye, ngo urubura rumwe ruzaba rupima ibiro 40 kandi gikomeye. Abantu bazaba bari umubabaro ariko ngo badapfa, kuko kizaba ari igihe cyo kubabazwa mu isi. Hanyuma avuga akantu gakomeye kandyoheye, aravuga ngo ariko ibyo bizaba itorero cyangwa se Kristo yarajyanye umugeni. Aravuga ngo abantu bazagerwaho n'uwo mubabaro ukomeye ni abantu bakerensheje cyangwa se bafashe ibintu by'Imana nk'ibisanzwe, ukajya mu rusengero bakigisha ukabona kumva ni ibisanzwe, baririmba ukabipinga bikaba ibisanzwe. Yewe ninga kwa kundi bajya bavuga ngo igikenya nticyumviho ni sinzi niba ariko nabivuga, ukumva ni ibisanzwe, ibintu byose ukumva ni ibisanzwe, bakigisha ukumva ni ibisanzwe, bahanura ni ibisanzwe, bikazarinda bikurangiriraho umva ari ibisanzwe. Ariko nyamara twagiye tubona esinyi cyangwa se Imana yagiye tuburira mu buryo bumwe cyangwa ubundi ku ibintu bishobora guhinduka bikaba ibindi. Hanyuma ikintu cyanshimishije ni uko ngo abantu bazaba bari maso bazumva impanda bazitwa umugeni wa Kristo, ariko hazaba hakiri ngo ho handi mahirwe ko abasigaye babandi rero babifataga nk'ibisanzwe, Antikristo azatangira gukora ku mugaragaro. Noneho igikomeye ngo abo bazagerageza bavuga bati nanjye ngomba gupfa ntaramije wenda iriya nyamaswa cyangwa nashyizeho kiriya kimenyetso, noneho ngo nuza abazajya bihangana bakagera ku mwuka wabo wa nyuma ngo nabo bazajya bajya mu ijuru, ariko bitwe bazajya bajya mu ijuru ariko bo batitwa umugeni wa Kristo. Noneho mvi ahantu bikomereye ngo abo ngabo bazacungurwa, twavuga ko bazacungurwa n'amaraso yabo,
noneho ngo kuba itorero rikiri hano mwisi ni inyoroshyo buriya ngo iyo umuntu ibintu bikomeye bijya bikugeraho kwarwara burya ngo umwuka wera kuba kiri mwisi cyangwa se itorero rikiri mwisi burya ntago uko bikubabaza uburemere byagombye kuba bifite wagombye kumva cyangwa se ububabare wagombye kugira burya hari kiba cyagabanutse noneho ngo azaba umwuka wera azaba yavanywe mwisi noneho uzajya wumva ububabare ijana ku ijana nyamara ibintu dupinga twagombye kutabipinga ahubwo tukabaza Imana tukavuga tutese koko nibyo bizabaho mana nkora iki mpimbaraga hanyuma ibyo umusaza amaze kubivuga nabonye rwose commentaire hari izo njya nsiba izo mambona zitari nziza bikabije ukabona si ibyo kugumaho nkazisiba nkazikuraho ariko igitangaje ari nizo ndeka nyine ari gitangaje usanga abantu rwose bavuga bati genda urabeshya Imana ni umubyeyi ntiyakora ibi aho se buri yivugishije ukuri nubwo wenda ubipinga ubisuzugura abantu bo mu gihe cya Sodoma na Gomora byari bimeze gute ku bwa Noa se abatabizi bicwa no kutabimenya hanyuma bitumye rero nkora iyi video mbonye urupfu rwa Esther yavuga nti dukwiriye kuba maso nta wamenya ntibyoroshye hano hari jambo chaka kubasangiza mwe mudukurikiye ukaba ugeze kuri uyu munota uri kureba cyangwa se uri kumva iyi audio ni mu byahishuwe ibice 14 umurongo wa 13 haravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andi kuti uhereye none hahirwa bapfa bapfira mu mwami wacu umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibaherekeje bene data kubabyemera kubabyizera ndabasabye kugira ngo turusheho kubera amaso ubugingo mwisi si wacu uko byagenda kose mwisi ntabwo ari wacu nyaboneka ntukaje ufata ibintu byose ngo pinge ujugunye hari ubigire ibisanzwe usiribange ahubwo usubiza amaso inyuma urebere kubihe n'iminsi uko bigenda bitambuka ndetse ntukabifate ngo harubona abonye wanditse message ngo twavutse ngo bavuga ko ari uko bizagenda none ndinze nsaza buriya no kuburinza usaza wenda ni Imana yari kikubitse yifuza cyangwa se ni umwami Yesu uhora dusabira avuga ati nuriya yahinduka noneho ikibabaje kinatangaje wavutse ubyumva ntibyagufasha gukanguka ngo ube maso none urinza usaza utabyumva nukuvuga ngo uzanarimbuka utabyumva ariko na mahirwe warubonye ntago nibaza ko bwagombye kuba uburyo bwo kubipinga ngo wavutse babivuga ngo urinze usaza babivuga ahubwo wagombye kwishimira kushaje wumva bakibivuga nawe ukabyizera no ukanabibwira abandi none igitangaje bisa naho wagiriye ubwo buntu bwo kubyumva ariko igikomeye numvisemo kinababaje nuko byagupfiriye ubusa wabipfushije ubusa igihe Imana yaguhaye wagipfushije ubusa nyine wabifashe nk'ibintu wavutse wumva ushaje ubyumva bitagize icyo bikumariye kandi nyamara reka tuvuge ngo avugwa menshi akumva beneyo ariko nyamara wagombye kubitekereza neza ukavuga uti ubwo ingiri ubuntu nkaba naravutse mbyumva reka ubwo nshaje nanjye mbyizeze umutima hanyuma mbibwire n'abandi bazabiherekereranye suko none se wifuzaga ko wenda uvuka babivuga mu mezi wenda mu myaka 5 bigahita bibase ahubwo ikintu gikomeye nuko wavutse usanga babivuga iyo nkuru nziza ihari
noneho wagombye kuba nawe warayakiriye ahubwo ukayisazana. Reka ndekeraho, ndabashimiye, twihanganishe umuryango wa Esther nguko nabivuze, umuryango wa Korali Besarera ho muri mwihangane, n'umuryango wa Pasteur Kayijamahe namwe mwihangane bibaho. Ngira ngo wenda tuzagenda dukurikirana uko bizagenda bikurikira, tuza uko tushobojwe tuzagenda tuhagera, ariko nyaboneka bitubera urugero rwiza rwo gukanguka tukabera amaso ubugingo, kuko ubugingo nibwo buzabona Kristo. Ngira ngo ndabagezaho n'utuvideo tumwe nagiye mbona, ni muri twinshi Esther yagiye agaragaramo akorera Imana. Rero Imana imuhe iruhuko ridashira, kandi twizeye neza nkuko umugabo we yagiye abishyira kuri statize, twizeye ko hari undi munsi tuzongera kumubona twambaye undi mubiri utari uyu. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane, murakoze cyane. Baya teje kabiga komera koto sebe yumbira imana yetu irakomeye ishoboye dose dose ivuze biraba ya teje kabiga komera kuko dose yumbira ivuze Isambi buganye nawe irari kurikirana nawe kakurinda Isambi yavuganye nanje yarari kurikiranye irari kurikirana Isambi buganye nawe irari kurikirana nawe kakurinda kugeza irisoje Tina Nida.